Akiri umwana rwose yabyirutse neza, ari umuhanga kwiga, akurikira amasomo. Kabwira mwana wanjye, ukurikira amasomo, nta kindi, umenye ibyo wiga, umenye ibyo nagutumye, uhahe ibyo nagutumye, ibyo nagutumye ntuzabihahire mu rugo rwanjye. Ni umwana wanjye Ngirente Edouard, ni umuhungu wanjye rwose, nabyaranye na nyina Mukankwavu Kositaziya, niwe mugore wanjye nashatse wa mbere, ntabwo nigeze nshaka. Mu by'ukuri namubonagaho ubuhanga no mu ishuri, ko hari undi mwana biganaga, bari babiri batebanwa muri primaire, umwe akaba uwa mbere, undi akaba uwa kabiri. Ariko ndabona abana bacu bakoze gatoya tukabacishaho ishari. Umwana ntabwo umwana akoraga ikibi umureba ngo umwihorere. Iyo by'abana urabarera, kuko ntububigisha, ntubuzi icyo bazaba cyo, ariko wowe ureba ko umwana uti umwana n'akagabo wabona kuzamuka ukamukangara, uzabaho ute? Ubu rero ibyo ko aho bakoraga, uretse ku cyo nashimaga n'amanota yagiraga, akiri umwana yakoraga ibintu byiza byose rwose cyane, kandi nta n'umwana wanjye wigeze akora ibintu bibi cyane cyangwa ngo anteranye na rubanda. Ku bana nagomba kubatoza nawe umuco nk'uwanjye, abari murakosa muzabona ibyago rwose. Niko abana bajya byose, ntabwo ari uwo gusa, bose abana niko babyirutse bameze. Ntabwo wigeze ajya kwiba, ntabwo wigeze ajya kubagana, ntabwo wigeze ajya gutuka undi, ntabwo wigeze ajya kurwana n'undi. Igitsure twabahaye genze ko abana banjye burere nabahaye, n'ubu baracyabufite, naho bakora n'ubu baba bakibufite, kandi n'ubu ngubu nubwo ntakibategeka. Ariko umwana wanjye ngo yakosheje, kumva ngo umwana abwasha kuki warengeye uti wavanze mwita kureba ute? Nukuri nta mwana wanjye na n'ubu nubwo bafite ingo zabo batuye, ntabwo ahingutse mu maso yanjye yaragize amakosa, ntabwo namwemerera. Ngirente Edouard, minisitiri w'intebe n'umuyobozi w'igihugu nk'uko bamushyizeho, sinzi imyanya yagenewe, sinyizi, ariko nzi ko azabikora neza nkuko namurize nkaba mbizi. Nzi ko atazatatira igihugu nkuko nanjye aho ngeze aha sinigeze ngitatira, aho ngeza sinigeze ntatira igihugu. Hari abanyoboraga, hari abo twabanaga, sinigeze ntatira igihugu, sinigeze ngabana igihugu. Nzi n'umwana wanjye niko agomba kwitwara.